None umugore asigaye Umugore iki? agenda bose mabuja. Umugore iki? Chérie, mwiriwe. Sawa. Chou. Ntabwo bananiye. Yambi bébé. Buriya baraye mu ndaya zo mu Cyarabu, ntushobotse, ntushobotse. Jewe? Mereza iposho ry'abana simba. None se wabuze iki kandi? Ndavuze we, ntabwo bikunda. Eh? Ni iposho ry'abana. Waraye mu Cyarabu, numva ngo ntiwaba inda nyinshi, ngo za make, ngo ziciriritse, waraye. Ariko rero jye navuye mu kazi, nkimara kuva None mu waraye kazi he? Hmm? Waraye he? Jye ni ukuri naraye mu kazi. Utabeshye? Ni ukuvuga Waraye ngo mu kazi, mwisangiye hehe? Igihe Mu rugo, dore waje ntiwagera no mu nzu, waraye. Igihe cy'akazi cyageze cyo kurangira cy'akazi. Oya, numva ngo ahantu bavuga ngo mu Cyarabu wankuye ku isambu unzana muri uyu mujyi. Nese None waranzanye, usigaye urara mu ndaya. Ariko chérie, Ntushobotse. ariko chérie, Oya. reba hano. Oya. Ndeba. Ndeba iki? Reba hano chérie, tujye tuvugisha ukuri, nakwimye iki? Sinagukunze Wasinze. ko Wahaze inzoga, wahaze. Sinaguhaye urukundo? Urukundo rw'iki? Nakwereka ababyeyi. Abana baraye ubusa. Nkabwira Ntugize mama yuko- ntushobotse, ntacyo ukora mu rugo, ni ukwirirwa urara muri izo ndango mu Cyaro. Ese mu Cyarabu ni hema, ni he? Ni mu mujyi. Niho waraye, chérie? Ntabwo njyewe naharaye. Waraye he? Njyewe nirariye mu kazi. Uzi ko umeze nk'uwo numva ngo ntibaye akamwana, ngo nimba ngo ari iki, ngo nimba ari akanki, niba umeze nkabo waramusimbuye, ngo wagira ngo baguhere nk'igihumbi bagire. Sha, njyewe nanjye rero chérie, ntukambeshyere. Ubu se Akira wowe nko kuri amazi. Oya, nanjye mbanze nkubaze, izi saha uvuye? Mvuye he? Izi saha uvuye? Mvuye he? Saa 2 z'ijoro, umuntu w'umugore ufite abana, ufite umuryango ugomba kwitaho, ubizi. Mvuye gushaka abandi bagabo, nabonye udashobotse. Nabonye udashobotse, nkuye ku isambu. Ntambwiye ngo ninze ngo None se abagabo bagukora ibyo ndakora babaho? Cyangwa ku isambu. Hari umugore mbwira sha, umva ye. Mbwire. Umva, reba hano turebe nimero wahamagara. Ndakwihangana, ariko ndetse. Yampaye nka data, ibi ni ibikira. Mfite umudasipa tumaranye Sha, igihe noneho gito, akaga tumaranye nk'icyumweru. Nanjye ngiye gusubira kureba, ngiye gusubira kumureba, ari kumpa amafaranga. Uzi ko inguru- Yanshyushye bébé. Uzi ko ingurube Ari no yandi kundongora neza. Uzi ko ingurube yandiriye Ugenda inka urabe sha. muri izo nzarabu, nimba ari Yampaye nka- Cyarabu. Ugenda urabe muri abo Barabu, nimba ari mu Cyarabu, nimba ari mu Erega, Barabu, reka simbizi, ngo mu Wowe nda za make. hari ukuntu twibanira, abantu babona uburyo ngukunda Kuvuga bagashaka se ko baba bari kuduteranya ra? Bagashaka kuduteranya. Jewe urabizi akazi nkora, ntukazi? Ntukibagiwe. Mute mute. Karama chérie. Ntabwo naguca inyuma pe. Urumva, iyo ngiye mu kazi, nubwo wenda telefone Basi yanjye basi, nywa amazi. urabizi bamaze Nywa iminsi. amazi utuze. Urakoze kunywa amazi chérie, kandi uzajya unyongera. Yanywa. Ujye unywa amazi, wongere unywa amazi, nanjye ngukunde, nanjye nzibure imiyoboro y'amazi. Ntabwo bishoboye, nicyo kibazo. Iyo. Mugabo w'abandi. Njyewe? Mugabo w'abakobwa bo mu Cyarabu, nimba ngo ari Icyarabu, nimba ari iki se, baba bakunywesheje ibiki? Njyewe ntabwo Se basi nta wundi mu muntu. Umwana wawe mukuru uramwibuka uko yitwa? Ishimwe. Uwa kabiri? Ganza. Uranze upfuye nabi. Ese Wa mugabo. Priscilla ku ishuri bimeze bite? Genda ubimubaze, nukiri na se yagukuye ku mutima, namweretse undi Priscilla papa. mperuka ari mu ari nese ibizamini Namweretse undi se. Ibizamini byarangiye. Yabaye uwa mbere. Yabaye uwa mbere, ni uwase sha. Utabeshya. Ni wase arara mu ndaya. Ni uwase kabisa, ubundi umukobwa aba ari uwase yo. Wa mugabo. Umukobwa aba ari uwase. Ntushobotse pe, ntushobotse habe na mba. Mbese chérie, mva nkubwire keza. Umeze Reba nka hano. yakamwana bajya Ndeba hano. bavuga. Chérie, jya undeba mu maso. Aho rero Ndagukunda kandi uri tubyumvikaneho, icyuki cyanjye. ngo ubyemera tugasubira Urukundo mu rugo. ngukunda. Oh, nyumva, reka ibintu uri N'ubuzima twebwe twibereyemo, njye mba numva twakagombye guhora twimereye nk'abibereye muri Twiyunge rero. paradizo. Mbwira ikintu uri uno munsi, tukunde twiyunge, dusubire mu rugo rwacu hari amahoro, wirinde Erega iyo amajoro nagiye mu kabari. guhaha. Ntukagire ubwoba ko ari Ikibazo uwakuntu. Urahari ko ukamarira mu kabari muri ziriya ndago, numva ngo icyarabu we si ubundi n'icyo. Reba ikanzu wambaye. Nturayibona, warayinguriye. Reba inkweto wambaye, reba Inzara ahubwo reba ukuntu inzara zisa. ufite. Oya, byapfuye. Reba ubwiza bwawe. Byapfuye. Reba Nawe reba. umwitandiro ufite. Byapfuye yewe. Sheri. Iby'inzara bivemo, ariko ikanzu wanguriye ni nziza, ntacyo itwaye, ntacyo itwaye. Aho ndabigushimira. Warakoze. Uyu munsi Urakoze. urampeka ku nda. Uyu munsi urampeka Banza ku unyemereye ko nda. biriya bintu bivuyeho. Uyu munsi urampeka ku nda, chérie. Bivuyemo. Kandi By'ibirayi. urakoze. Umva se, chérie.